What? Four times? You know you can be prosecuted for that. Ese ko mbona uno munsi mwatinze gukora amasuku, byagenze bite? Reka mabuja, ni kubera akazi kenshi. Ntabwo gusa ndashaka gushakira undi mukozi akajya agufasha. Ungiriye neza. Kuko imirimo iri hano irakaze, hariya dufite n'umwana n'ikirara, nta kintu yakora. None se ko ariko mwabareze, abana b'abakire niko baba bameze. Arakaze ariko umwana w'abakire. Reka ryaza kuba watinze gukora amasuku. Simva ko agasuzuguro k'abana bawe. Agasuzuguro. Ubwo twaragowe. It was at this moment Naje, boss. Kandi na ya myenda irimo hariya, dore iteye ipasi. Ibyo ndabizi, ibyo ndabizi. Mu kanya nkonje intoki. Noneho nta kariso wibagiwemo se? Kariso, ariko nawe urimo kuneza abantu. Oh no! Kariso zawe ntabwo uzi ko zimeze. Iki? Bageze n'aho bakumesera n'ikariso, uyu mwana arananiranye. Ese mabuja, ariko nagusabye iragira? Ikariso koko? Ako ni agasuzuguro muraneza. Oya, nimba atari urubwa, ni gute ufata ikariso ukayimuha imese? Marabeshya ahubwo. Ahubwo se udashyizeho n'inkoni? Uramu. Ah, ngo bite se? Ni sawa. Ariko Amakuru yanyu? Ni sawa. Mama we se ko yarakaye, yarakajwe n'ikira? Wowe ni umukozi wowe uramuzi. Yabazengereje? Yatuzengereje ubu. Shyira hariya, shyira hariya. Tukamwirukana. Hari ikibazo numvishije. Buriya asigaye umukozi ngo ikariso akayimesa. Oya. Nta muhungu wambaye. Ese ibyo bintu ntabwo byashoboka. Ibaze ngo amara koga amakariso yose ngo yayamara. Ibaze akarunda mu ibase ngo yakamesa amakariso, birambabaza. Nta muhungu wambaye ikariso ubu. Karyaza, none se ngo wabonye bikomeye gutyo koko? Ariko boss, uzi umuhungu wawe aramekesha, akazana inkumi bakankubita ngo ni inteke. Ubwo se- Ndateka, ibaza zigashira ikariso None muri se- dushe nkazimesa. Ndashaka kumujyana ku ishuri. Ubu uyu muntu hari ikintu azatubyarira koko? Ayo azajya ajya kwiba ashobora no kuvuga iwabo ko ari abakire, ibyo byose ashobora. Isambu nayigurisha. Me. Apostle, we hear of this. Jesus! Jesus is Lord. Ubu ngubu aragenda yanyweye. Ahubwo nazane, nazane. Ntukamuserereze. Nazane. Ntukamuserereze. Azanyweye, umwana asigaye Ariko yikira. wihane, wihane iyo mico nk'iyo ngiyo, ntabwo tuza gukorana kabisa. Ubwo se ubwo uyu nguyu niwe mugiye kujyana ku ishuri? Ndashaka umujyana kabisa. Ahubwo muzashaka ahandi mwifashiriza, kuko uwanyu we yarabananiye. Oya, ubwo se ushaka kuvuga iki? Ushaka kuvuga iki? Kaze kuvuga. Ahubwo Uzana. uko ari heza, ahubwo ngo tujye kuyambaye. Ah, mbo ndetse unanarebye ndumva turimo gutinda. Reka tube twareba uburyo umwana yajya ku ishuri, ejo niyo Rwanda rw'ejo. Niyo ngo ntabwo Yazane, oh, yazane. Ejo yaba ingabo y'igihugu. Njyewe ko ndi kumureba, umwana nibande azayanywera. Oya, ntawe ubandi. Ntabwo nzayanywera, ntabwo nzayanywera. Oya, nta bubandi, reka ahubwo Tuyirire njye umuntu utabishobora kuyareba. no kwimesera ikariso. Umuyage. Kajya kureba ko Ariko amafaranga reba na nyabona. yayandi. Mwamembye yarayatwaye ngo mugiye kumuhanira. Yarayagutwaye? Yarayatwaye. Arabeshya. Arabeshya. Yarayajyanye. Namwe agacupa nyine arabeshya. Ngo yamuhe agacupa. Arabeshya. Urumva atabivuze yarayajyanye ngo nyakubwabwira. Reka wihana nabo bihorere. Reka turebe uburyo ahubwo wajya ku ishuri. Ariko mabuja, umugabo wawe arera umwana nabi. Oya yakibazo nk'ikimara dore kiba cyari. None se ko mugiye mu mpaka kandi? Umwana wiba nkabivuga ntimugire icyo mukora, wongeye kuzigenda muzashake abandi bakozi. Oya. Oya rwose umva, ihangane turaza no kukongeza, dore nawe agiye kujya ku ishuri niyo mpamvu uzongera kugenda. Ubusuzanye mumesera ikariso, mese imyenda yanyu, ibyo bizabivamo. Agire no kunyibara utwo mwambaye. Ntabwo azongera kuzengereza kuko ndaje mujyane ku ishuri, nzamushyiraho umuntu uzajya umunera. Mujye kumwishakira. 作为专业人员吗？ Ihangane, nta kundi. None se umwana wasanga yarushaho kubikira. Cyane ikirara. Reka tumurwaze, reka tumurwaze. Kuko ntamwihorere nubwo Arayakorera. Atsa icyuma twigendere. Aya, reka ahubwo reka ndebe ko twagenda, hanyuma mukomeze kwihangana, nawe ndaza kureba uburyo nabigenza. Reka rwose mukomeze kwihangana kabisa. Ya bege yanjye siri hehe? Aya. Umwiki. Tugenda. Twagiye gutinda. Papa, none se kutazanye moto ngo tugende uburyo ko nege Oya, umunyonzi moto. wenda kumenyereye. Oya, umunyonzi, ese umunyonzi we turanamukura hera, turamuhamagara bimeze bite? Namubonye. Ese ba boss, Komera. umunsi none hari akarakasi. Ya, karaka karahari, nshaka ko ujyanira uyu munyeshuri wanjye ku ishuri. Tugende rwose. Twagiye. Ubu rero mugiye ku ishuri. Kandi papa ngo ubunyobwa bwarumye. Ubunyobwa uzasanga bweze nta kibazo, ariko ndabona barananitse. Humura. Bamwe ndabona tuzamugezayo. Nta bubanzi ntabwo. Ahubwo arabibe. Ntabwo abiba. Salama shaji. Yawe ntukamubere muri iyi corona we gushaka kumubere. Amakuru yawe. Mwana kuba utakinguye. Umusekirite ntabwo wahamusanga. Ubwo rero yagiye. Mbese mwana, amakuru yawe. Wigaga he? Njyewe se nigaga ku kigo cyo bahemba make, bambaye inote. Niba wigaga ku kigo bahemba menshi cyangwa? Make ahubwo nje ku kigo cyo Icyo bahemba mho menshi. Waduha muri yazigura igicucu. Maze kigiye kukivaho cyo guhemba. Njye najya impemba 200,000, mukecuru yamaye miliyoni, yamaye 500,000. Ariko iki kigo cyarihaga 600 kandi ntabwo 100 arari. Ahubwo kamwereka wa murezi, njye mfite ikigo tuzajya twishyura 20,000 kandi muri 200 wajya tujyaho make mwana. So mu cyuma. So mu cyuma. Kandi uba wakitwaye. Wakiretse ntabwo. None se kandi rero hari ahantu aho tugito n'uturoge aho kuri icyo kigo. Aho nimba ashaka n'amabebe. Amabebe ho ni wandura. Njyewe nabakuzanya buri munsi ahubwo kamubaza witwa nde? Njyewe se cyane Ako njyewe sinakwirirwa nibuka sinzi. Ntabwo nzi ko nitwa iri zina, sinabwo uri kurisoma. Nkahita potesha ashaka dogo. Rero nimba ufite gahunda wakwerekera. Ngende njye ko abaderegiteri wowe bataranakubona. Yako jewe abantu baranzi. Abaderegiteri bahagusaka. Yahangana naturutse niho nzi habutora. Tugende bakwerekana aho turoge duhendutse. Ubundi bazaga hano. Hariya hepfo aho uturoge natwo duhendutse, ariko hariya dore ni mu cyaro. Hariya mu cyaro dore hano tuzajya icyambere, hano tuzajya duteka kuri biyogaze. Urumva? Umwana ufite menshi. Nibyo. Ahubwo dukomeze we kanze makwereka. Hano umenye ko hiyubatse. Urumva? Hano umwana wowe urumva? Ni rogi nabagamo muri iyi minsi, urumva? Nibura wowe nuhaba ukwezi uraba wamenyera. No mu gipangu mani. Ni mu gipangu, hano ni mu gipangu. Wowe ndoza reba, wabibona. Bashobora no gukiza cyawe, urabibona, ushobora kuguha akazi ko kujya usenya ibiti, kujya wenga, cyangwa kujya unywa n'iyo, kujya unagaburira umwana. Ahubwo ako kwenga. Babyaye ejo bundi, wajya ugira wajya aka umwana wa mugabo siko ari byo, kandi umugabo afite rwa toki twanyuzeho igira, uraruzi? Ruriya. Nurwe. Ejo uzajya uzenga rero. Wowe uzajya wenga, njye nzajya mvoma amazi. Aho naka ko kujya nzijyana kuzisengereza. Ahubwo wabyumvise, nakubwira ngo njye maze ikigo cyiza ahubwo ukamwereka atari kuganira n'umugabo arahita aduha ikwemerera. Icyo kigo ubwo ayo masomo niyo? Amasomo wowe nzajya mbikwigisha. Njyewe ibintu nzi, icyo twize mu wa kane, icyo twize mu wa gatanu, byose ndabizi. Usibye ibyo mu wa gatandatu byonyine utazi, nzanagukorera bulletin we uyishyire papayi wawe. Kuyikora gusa njye mfite do si ngiyi ikaramu, iyi karamu iyo nanditse ku rupapuro bulletin ihita yuzura we. Ahubwo dutangiye muvugane nawe, urumva ndaje, reka nze mubwire aze tuvugane. We Potential. Potential. Umva hano. Umwana umbangamiye wowe, urabona kurara ku gikarito biba byoroshye. Waraye nambaye ibondo, nararanye cya gishati cy'ishuri. Iyo noneho yashashe iyo naraye. Nijoro yakabari twanywereyemo cyaka cyari kiri iwawe, murezi cyankubise kisi, nari nahise nemera we. Ayi we, cyangwa ntacyo waraye. No, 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 no. Nta mafaranga ufite se? Ngenda yafite amafaranga, ndakugurira wowe. Ako mwana, bya 200,000 saga kanya ndashe, cyangwa bihaye indaya? Genda gusa. Byenda gusa, ibyo se birangiye ubwo. Uyu munsi ushobora kubwirirwa ushatse kuzanamo ibyo ngibyo. Nari nyine tugende kukanywa ako kantu nyine. Cyangwa musabire wa mubosi wa hano aguha akazi ko gutunda intuzi, ibyatsi, dore ko ari gusasira rwa toki nakubwiye rwiwe. Ibyatsi. Yego nyine. Gusa ako kazi ntabwo. Ahubwo ikibazo ntabwo ubizi, anyura mu muhanda, ushobora kunyura mu muhanda wikoreye ibyatsi, so uzi ko yaba wagiye ku ishuri agahita agufata wikoreye ibyatsi, cyangwa afite n'aho gutunda ifumbire. Ifumbire. Yego nyine. Ifumbire ntabwo nayikunda shwi. Iyo urayizi se, ifumbire y'ingurube wa murezi? Rwose ko mbona nanjye umusatsi wanjye wabaye ifumbire wa mugani. Turebe ako, reka mwereke wa murezi we, kugira abantu bazamenye ko uri umusitari katumutsibe wa murezi we, nta nubwo so yakomeye. Yee. Ubu se uyanyoberwa mbona? Yee. Ubwo we nzagenda ubutsibe neza, ni uko njyewe ubwo Uzanyereka aho hantu twahita dukora uwo muti. Ahubwo reka tubanze tujye gufata rimwe wana gashyiremo agashati, wewe wagiye wambaye ibondo. Njyewe se n'ibyamamare byose nyine. Kanze nkuzane. Se mwana, wazanye ishati imwe y'ishuri yonyine? Ye, ahubwo ntabwo naniteguye neza ahubwo. Genda genda, nambaye isengeri ugakira, mbara igishati cyawe. Ahubwo se kamwereke mwa murezi wawe wandaburiye, wakorera abo umwana agenda wambaye ibondo. Ibondo. Byabihinduwe, ndajya kugutira agashati wa mutipe warahiriye. Oya, nshyiremo nyine. Oya, ndagutira agashati, shaka ariya. Naribi. Kanze twigendere, kandisiga kwende urya nawe wa murezi, iriya nijoro wahaye 300,000, ubura ntabwo tuba twabiriye. Ntabwo ubizi wowe. Ku cyuma cyanjye kimwe nigure, kandi uburaje utangire. Mani muzamura amajwi, sibyo? Mwana, mutiriye ishati kandi nawe mwana udutenge turakubera, wagira ngo ni wawe nyine ko wambara. Cyaturasa ako bya rondo ni birasa, nuko wanze ko mwima ku cyuma naho bagumyeyo, urumva ako mwana siniguriye icyuma cy'igihumbi nijoro, mu kanya wajumya yureho ngo nkure. Nyine ndashukura. Nase urashukura n'ibyawe ngaho kugira mbyemere, ambara agapfukamunwa unywe icyuma. Nose ubwo wakinywa ute kandi ukaba wambaye agapfukamunwa? Akamaze n'inkwereka, naze nagipfunduye we. Nyine naje nakipfunduriye. Sha urumuri ntakira nk'aho da. Mwaho utashoko se mwana kuri kugotomera cyane, uzi ko wagira ngo uri umuranywa amazi. Cyangwa ubwo uzi ko amafaranga nashoye ari noneho wa mugani gotomera ry'umubumbyi n'iryireba ngo inuze ngo imvune z'umusengerezi, ubwo wajya ubikuraho sha. Uzi icyaka mfite? Ngakiranywa burundu gashwi. Murananuka. Nose isaha yanjye amafaranga. Muramenyera. Amafaranga isaha yanjye. Muramenyera. Kireke ehe. Kireke ngatere. Ako nk'ubu dore kuri igihwinini ariyo ngo waturutse iwanyu urankurikira, ntago njye potential ntago bakohereje minerivare ngo ugiye ku ishuri urangije kurikira njye potential ntago nzi wowe ubu uraho urashinyitse ubu utangiye kunyishyura. Yawe ikigoryi niba nakuri igicucu ni ukuri pe urahabaye ikigoryi wowe ubu ngubu wiga icyo kuba ndaza kugukora akabiro gisange ese iyo agiye nko ku kigo cyo wigaho aje kugusura avuga ngo ubu ntabwo duheruka kuvugana ahubwo mutize telefone se n'amayinite uragira ngo amenye inkongi none mukorere biroti kandi mwana bafungirwa mu kwa kabiri wamureze mu kwa mbere kuri ebyiri kandi si kuri ebyiri bafunga ehe ndaza kugukorera biroti ariko mwana uzavuga ati hari umusitari twahuye usibye ko yanguriye icyuma nkameneka uragira ngo azamenye ko nari mu businzi uzamubwire ko nakuguriye biroti nyine ariko nawe uretse ntazi ngaho ntari ahubwo agusanze uri kunywa inzoga wa muganga nari inywere ku cyuma nda nk'utazabimbwa nk'utazabimbwa sha nkwa wabagaye wamvugaho kubona njye kujya mu gakwe ariko nawe nakugura ibyuma byinshi icyuma cya karindwi unyweye none se ubundi urimo kubarwa amacuri amacuri ntizi imibare we cyangwa urabara niba yigaye uhagaze turebe ko yaba ari muri bano basore umenye urimo kunywa ububasha mbara nkuba ubundi twe Yewe, yewe. Basore, mwumva se? kumamagara Yewe, yewe. Ibingibi Abasore ko batamvugisha. muranshaka se ibyo tuvugana ese kiruta ni wenyine aho kuwambwaho ushaka kuyinisha None se nawe bite? icupa Ariko ibi ngibi nibyo muba muri kunywa. Icyuma cyane murate nakwite icyuma cyane nawe nabyemera ngo ugira ngo ukime What? 4 times? You know you can be prosecuted for that. Ntangira tanzania yawe yihishe ku ngema ahita amubona mwahuhisha ku ngema icupa ryawe n'icyuma natanze yanjye jesifa muzava telekomanse genda bitatu Sha, dore ngiki sha, dore ngiki. Ubu kubona nasinze none zitangiye kuncira kubera ibintu wowe mu kanya nategereje ko uzumara amasaha 3 nari nasinziriye hariya dore nakwenda ngira akabare kari kave kanje nyine ni kave kariya Sha, umutego w'umuntu ubitse. Sha. Ha.